byimbye wagira ngo ni amafuku aturiye igishanga mwarangiza mukambwa ngo umugore nkuri ampisi unafite n'umwana ngo mwamubuze gute? Ndibaza igituma wihisha yuvuge n'icyo wihisha mukubera mwaretse ishyari mugakura amaboko mu mifuka mugakora mugashaka imitungo yanyu. Ndakwingiza mama nawe ndashakaga kureba ibintu nawe wari uri mureba hano. Urabireba se wewe birakureba wowe? noneho uwo mugore ni boss ariko ubundi ugira ubwenge cyangwa barakuroze ufite ibikoma mu mutwe. mukuru wa Gibwe bigira tuvuka yagiye ahubwo se ababyeyi bari ba nyabo babahe twese yiruka yarabaye iki bareke bamushake ariko niba mubura bamenye ko nabara bapfa. Ibi mbiretse sinakabaye mbaye uwondi we ngiye kurwanira umwana nareze. ariko ubundi mwe murareba cyangwa muri bigoryi Ese bigenze gute man? umuntu arabaca ubundi mumaze Ubukikishije. cyangwa mbese cyangwa wa kigoryi uri mu biki urapfa uri mu biki uri mu biki cyangwa mbese Igihe wishimye cyangwa ubabara gusa ikibi ni ukuba intandaro y'ibibi mu buzima wawe ibihe byiza n'ibibi habaho igihe wishimye cyangwa ubabara
ariko ubuse koko nkoze iki koko mana yanjye uyu mwana koko ndamukoreye iki mana mbega igikomere we turamubuze sha nubwo uyu mugore batubwiye ngo tumuzane ari muzima njye mufashe namujyana ari umurambo ngeze aho numva ntangiye kwiheba amwica se man ndamutse mufashe ako gese ndemera ko twamubuze reka tumushake mpaka tumubonye uzi n'ikindi Mina nkwereka duca inzozi zanjye zari kubaho neza mu buzima ngakurira mu muryango itwa umwana mu rugo gahabwa uburere bwiza n'ababyeyi banjye ni kuki ubabaza mugenzi wawe ni kuki wifuza guhemuka erega umuntu wese azabazwa ibyo yakoze nimumufate dore nguriya nimumukurikire dore nguriya nimumufate Madame kuryamishije umwana kuzuba kandi ukamuryamisha hasi nyine ukabyara wenda kwingize babarira misha pe ndakwingize pe none sindaguhisha wabaye iki ndaguhisha iki byaki ni birebire mbabarira misha tuza mada tuza uramisha se utuyina ntuyinanga mbabarira umishumishe n'umwana wawe imana yo mwijuru izabihembe mbabarira umishe n'umwana ababigiye wishimye cyangwa ubabara gusa ikibi ni ukuba intandaro y'ibibi mu buzima wawe ibihe byiza n'ibibi habaho igihe wishimye cyangwa ubabara gusa ikibi ni ukuba intandaro y'ibibi ni kuki ubabaza mugenzi wawe ni kuki wifuza guhemuka erega umuntu wese azabazwa ibyo yakoze inzozi zanjye zari kubaho neza mu buzima